mu bigaragara harimo muri bo harimo gucengana cyane none nimba te yarasabye imbabazi uyu munsi akaba basha kwitabira ibitaramo bire binini cyane kuki sirasi we nimba zikafite ikosa atasaba imbabazi sirasi buri yanyigiyeho ibintu byinshi sirasi yakwigiyeho byinshi baza uzabaza uwo bita biva muri uyu mwuga arambwira ati karabo biri hano kuri telefone nabihakana zabizana yarambwiye ati karabo reka nkubwize ukuri umugore wanjye ikintu umushinza nuko afite abana batatu batari abanjye urumva ikibazo yego buriya biriya bintu by'ubusambanyi bindi birimo biragenda biza wapi ikibazo nyamukuru n'icy'abana yuvuga ngo action ibihe byiza shuti mukurikiranye ikaze TV Rwanda na Kiranuka TV muri aka kanya rero turabiyegereje mwese abari mu Rwanda no mu ntara ya gatatu ya diaspora niyo diaspora mu Rwanda dufite intara enye n'umujyi wa Kigali ari wa gatanu intara ya gatatu ya diaspora rero mwese tubiyegereze tubabwire ngo turabakunda ibihe byiza byuzuyemo amahumbezi menshi icyo tugusaba turagusaba kubana natwe ureba aho humukara ukandemo hahinduke inzogera hanyuma ubane natwe urabukoze icyo bita kwiyandikisha ngo ni sabone abari bavuga ngo ni sabone nyine ze kibavuga ngo iki subscribe subscribe mu kinyarwanda mu kinyarwanda ubwo oya no kwiyandikisha oya naga ari kwiyandikisha kuba umwe kuba umwe natwe bikorwa ba YouTube channel zacu. Aha. Turabasaba rero ko mwabafatanya bikorwa ba YouTube channel zacu. Ikaze TV ndetse na Kiranuka TV. Muri aka kanya rero kuri kamera turi kumwe na Prince n'undi musore wa Zekeri wa Kiranuka ntazi neza. Hanyuma abanyamakuru ni Ezekeri Rukundo na Niyonzima Claude Pastor. Ubutumirwa mukuru rero tufite hano imbere yitwa Karabo Kimana. Akarabo ongeraho ngo umunyamakuru uturutse kuri Monde Stone TV. Umunyamakuru uturutse kuri Monde Stone TV. Iyo televiziyo nsigaye nkorera muri iminsi. Abantu bamaze igihe bambwira ngo barambuze ngo mujye kuri Monde Stone TV niho birimo kubera. Niho ndimo ndakorera cyane ndimo ndahostinga ibyamamare bitandukanye nkakira ubuhamya bw'abantu bitandukanye. Monde Stone TV ukore subscribe. Murakoze cyane kunyakira rero. Monde Stone TV. Eh, isi yibuye. Isiyibuke. Kandi Yesu yavuze ngo azuba kitoro ku rutare. Voilà. N'amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nubwo ngo abayintu iyo bageze kuri Monde Stone baba bageze ku rutare. Urutare. Ni ukuri kw'Imana. Yego. Mu karere ka Rulindo mumeze ni Rulindo ni Gasabo. Bo, iyo uvuze mu karere ka Rulindo bashobora kumbona nk'umuntu w'umunyacyaro ariko abo mu karere ka Rulindo nabo ni abantu basobanutse. Kuko ndimo ndumva ushaka kungira nk'umunyacyaro. Oya, twese mu gihugu abantu babo dusigaye dusobanutse. Sigaye n'umuzungu, sigaye nitwa papa. Tumeze neza, turatengamaye, turashima Imana. Yego. Ndumva ariyo. Abantu b'abazungu. Ubundi abantu b'abazungu iteka bibera ahantu mu biti byuzuyemo amahumbezi. Abazungu bibera mu biti byuzuyemo amahumbezi. Cyane urabona ko nanjye ariho naje. Karo Kimana, umeze ute? Meze neza cyane. Madamu n'urubyaro ni amahoro y'Imana. Cyane. Ariko rero uburyo umeze wambahe neza ibintu byose wajyana isheme ni umukara, inkweto ni umukara, ipantaro ni umukara, umupira ni umweru, yambariyeti ni umukara. Abantu batari banabizi ndi umufana wa APR. Hanyuma ingofero nayo harimo utuntu tw'umukara. Ariko APR nyifana kubera ko hakirimo Byiringiro Lage. Navamo nzayivamo. Byiringiro Lage njya kubyara. Yaje kumpemba nako mvuye kubyara. Yego. Yazanye na Karalisa Karasira? Oya, yarizanye wenyine. Uwo nabonye na Yeminyawe. Yazanye na Yeminyawe. Aha. Hanyuma uyu munsi wa none rero madamu hariye yari yarigeze kwigenda. Ntabwo yagiye kugenda. Arahari. Arahari. Madamu arahari. Mumeze neza. Cyane. Ariko kutarantumira ngo nzaze kugusura. Ariko wowe kutantumira. Ni ukuri ngo uhaye ikaze ni Nyamata kandi urahaza. Yewe umva nkubwire. Nakoze ubukwe ntabwo waje mu rugo. Kandi warunze nari nkuzi uri umustari nanjye ndi umustari naranaguhanuriye rwose uje kuri ejo bundi ugira gutyo ukora mariage yego ntiwantumira utumira abandi ibindi byamamare yewe ntiwantumira nabireberaga kuri telefone nkuko nabandi bose warebere gukurikirana kandi wowe pastor Claude narakubonye
twari inshuti kera uyu munsi sinzi impamvu ubwo no kubunzanye kuri televiziyo yawe sinzi nuko wapereje ugasanga ari nge mustari wenyine urimo ngenyine urimo rahitinga kuri YouTube wenyine nige genyine ari undi mustari uzise none se ezo kera se mustari buri yara nakubwiye ngo nige genyine mustari urimo rahitinga kuri YouTube nige mustari ngenyine urimo rahitinga kuri YouTube abandi bose barazimye abandi bose barazimye kugira impamvu ratuma hajya ifoto yawe yonyine gusa ikimenyetso harajya ifoto yawe wenyine gusa wenyine uko akabaye tudahamagaye ngo kana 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 ifoto yanjye ureko kuna abantu birukanyira karabo k'Imana avuze ibikomeye noneho muri iki kiganiro birakaze hanyuma karabo k'Imana ntabwo ndi genyine muri iki kiganiro turi kumwe na Ezekiel wa Kiranuka TV Ezekiel meze neza ese muri make no kuvuga ngo nishimiye guhi kaze karabo k'Imana ngoze nziza cyane kizwe n'inyamaswa ndi kubona ni inzovu ingofero ariko abantu ingofero yange bajya bareba ibyanditseho handitseho ngo oya ewe yanditseho ari yindi mfite yanditseho Rwanda umundi ingofero zange ziba ziburandinze igihugu cy'u Rwanda ibyo byanditseho ntago wabasha kubisoma ese koko bo ntago nzi gusoma Ezeki hano hano handitseho handitseho elephant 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 ariko rero nje ntago naje mu ishuri nduguzangu nje ndugakera lakini wajye wari Kiswahili bana Kiswahili na kijuwa polepole sasa na uri gifunzi ya Kiswahili wapi bana eh uri gifunzi ya Kiswahili wapi Kiswahili nataka kuniwaza niko bavuga kuniwaza kumbaza harya urashaka kuniwaza uvuze ngo nataka kuniwaza urashaka kuntekereza ni kubuvuza Kiswahili changu nakwambiye ni Kiswahili pole pole tu nasema ni Kiswahili gice gice okay hanyuma rero muri aka kanya karabo k'Imana hamaze iminsi itari mikeya hari ibintu bizenguruka bikurukana bikurukana kwanza tubaze tukubaze uriya murenge wanyu ni ntarabana ni Masoro ni umurenge wuhe ari utu ngiye ntuye mu murenge wa Masoro ari kuhana imbibi n'uwa ntarabana ndetse n'umujyi wa Kigali na kareka gasaha yego aha hanyuma uyu munsi wanondetse ubasha kujya gusura mama pastoro nyakwigenda muraturanye cyane turaturanye cyane turasurana bo cyokora nagiye yo rimwe pastor Eugene akimara kwitaba imana ubu ntago ndongera gusubirayo ariko nzajyayo uzajyayo kuki se nk'umuntu umuturanye utajya gusuhuza abaturanye no kubera iki kandi nkubwiye ko nagiyeyo wagiyeyo wagiye urimo ya reka dukomeze rero hanze hase ni ibiki bona bimwe biraturundinga kuri uyu muhanda ibintu biturendinga rero hari inkuru nyinshi cyane cyane zirimo ziravugwa muri gospel yego hari inkuru zivugwa kuri Silas n'umugore we batandukanye Silas muhanze nzabahaye yego inkuru kari inkuru nyinshi ariko iyo niyo iri top cyane Hanyuma hanze ha rero tugiye kuvuga ku bintu bibiri cyangwa bitatu hari Silas Nzabahaye n'umudamu we hanyuma hari n'ubukwe bwa Ishimwe Dieudonné Prescide hakaba n'ubukwe bwa icyo ni cyamamare hakaba n'ubukwe bwa Dr Sarungo Rurangirwa Inyamata warubizi kweje azakora ubukwe Sarungo ariko ntafite umugorera yahinduye umugore se ntabwo yahinduye umugore ahubwo yabanaga n'umugore batarasezeranye ngira ngo yari yarabikoze koco ariko yari yagiye mu murenge mu mategeko noneho rero yagiye mu murenge ariko icyakora ntabwo yari yarasabye ngakwe ikindi ntabwo yari yagiye mu rusengero gusezerana mu nzu y'Imana urabivugaho iki umuntu nka Saro ngo bita umupfumu kuba agiye gusezerana mu nzu y'Imana ariko reka mbabwire ejo ndi narote Saro ngenzozi ajye gusezerana imbere y'Imana ngiye narose ngo Sarungu ngari ahantu mu rusengero ariko ngafite purani aho hantu ngari ari mu rusengero yarameze nk'umuntu w'umudiyakoni ariko ngafite afite purani yo gushinga urusengero cyangwa yo kuyobora urusengero Sarungu rero ashobora kuba agiye no kuva muri biriya bintu by'ubupfumu ngiye narabirose pe ngo yari arimo no mu byuma ngari ma restara Sarungu ndabimo reka rwose nkubwire izo nzu zinakuroteye zikurotorere zirotore tuzumve ni izo ngizo Sarungo twajyaga tuvugana yego ariko ntabwo twavuganaga nshaka kujya ku kora biriya nyine byo ku yego guteza inzuzi wa ya twavuganaga bisanzwe Sarungo reka Sarungo ni umustari
Sarungu numu mwavuganaga nk'ubustare wari bwarabaye umunyamakuru cyangwa waratoraba umunyamakuru wa Cornerstone bisanzwe mbere yuko mba umunyamakuru kuri Mondestone TV cyangwa wagiye kuraguzaho kugira ngo madamu wabagaruke igihe yahuka reka jyewe ndasengeye nsenge Imana karabo kimara wagiye kuraguza kwa Sarungu kugira ngo umugore wabagaruke cyagiye igihe yagendaga reka jyewe nawe najye kuraguza sekere karabo kimara yagiye kuraguza kwa Sarungu ngo umugore wabagaruke yarahuka reka jyewe mu izina rya Yesu Jena wenye njia kura guz. Ani mutoaji zuzi sekwa sara ngo biya jizere. Eka jena wenye njia kura guza. Gute seka. Karek. Hanima uyumu sirero sara ngo azakura ubukwejo gusaba ngo bakoze igikorwa cyiza. Yego. Kuko buri abantu babana batarasezeranye. Haba harimo risque nyinshi. Harimo n'abandi bantu badukurikiye mubanye mutarasezerana cyane cyane abagore. Mushyira imbaraga mu kwigisha abagabo banyu. Mugende musezerane yego kuko ejo nejo bundi bajya vuga ngo ntazibana zidakomanya amahembe ushobora gusanga hakomye gato ugasanga muratandukanye abana babaye victime hari uvuga ati barere nundi ati barere ariko iyo mwasezeranye babana niyo umwe hagize ubitakana leta niyo yinjira muri icyo kibazo ikabasha kugira gute yego kurengera babana ariko abantu batasezeranye na leta ubwayo hari giye bigora Hanyuma muri ubwo bukwe bwa Sarungu rero abanyamakuru twamubajije ikibazo. Turamubaza Sarungu kuri cyamabare abanyamakuru bemere kuzaza gukora. Ariko mumbaza aho yari yamvugaho. Wowe none se wowe nturi cyamamare. Uzabanza umubwire amvugeho nanjye. Bavuze ko ari wowe wamamaye kuri YouTube wenyine. Uzabanza umubwire amvugeho kuri kamera umubwire kwanzi nizere ko ibyo twamuvuzeho birahagije. Zamubaza nti karabo k'Imana yavuze ko yaje kuraguza iwawe kugira ngo umugore atahe. Ntamiragurize nge ntago ndaguze utazanteranya na Sarungu. Nge ntago ndaguza. Zaguteranyije nawe se cyangwa wowe zaguze. Ntago ndaguza pe. Mu myemerere yanjye. Wa muhanzi witwa karabo k'Imana. Abaraguza. Yego. Ibyo birabareba. Ariko ngiyewe ntago ndaguze. Aha. Hanyuma ikinyamakuru cyanyu rero Sarungu aragira ati hari kamera hari umuntu ushobora kugura kamera akarara yumvise ko Sarungu ejo azakora ubukwe akaza cyangwa se akaza akanyifotorezaho kugira ngo atangire YouTube channel. Waba wariyandikishije mu wabuzajya mu gukamera ubukwe bwa Sarungu? None se ngiye namenyekanye nzi ko Sarungu abaho. Ngiye nabaye mu star imbere. Je nabaye umustari imbere ya Basarungu. Yego. Je nahitinze kera mwese mutaraza. Yego wowe nagiye numva uvuga ngo wagize urusengero ngahantu ni byiza pe wararugize. Ni byiza wanakoze ibintu byiza cyane. Nubu ngire ngo uri umushumba. Ariko mwese benshi mwaje nge ndi umustari nge natangiye kuririmba kera. Pastor bazumirwa. Yewe ndakubwira. Bazumirwa wabaratangiye kuririmba bazumirwa ryari. Umva mubwire nge naziyemo kugira ngo bimenye neza. Yego. Nge naje muri cyagihe cyaba use ndabikubwira urabyibukara. Uje naje mu gihe cyaba urabona barugaji bari abarugaji baje ngiye naratangiye kuririmba kera rugaji buri yagiye kumenyekana naratangiye kuririmba kera kuko ngiye no kugera no munyizamuka rye ndarize ko ndabikubwira nzi ko muri inshuti nawe ni inshuti yanjye no mu bukwe bwanjye yarantwerere akiri hanze rugaji ni inshuti yanjye niwe muntu wamfasha kuboko kugira ngo mbona amafaranga yo kugira ngo nkomeze umuziki ndanamusuhuje ariko nge namenyekanye mbere cyane cyane benshi aba bastari mubona baje nge ndi umustari yego benshi cyane rero bikumbaza ngo nzajya kwifotoreza kuri Sarungu ahubwo niwe wanyifotoreza gusa nyine turamwifuriza ubukwe bwiza ubwo wowe na Sarungu ni nde mustari wabuzwi muri YouTube cyane ngiyewe ni njyuzwi cyane ntabwo twabiteraho comment wowe ni uzwi cyane nese urabihakana inzoze komurusha oya fata None se wari wajyanwe kwa Sarungu ni iki kandi ari we mustari cyane pasteur rero kankwereke pasteur yereka nkubwira utaza kurambika ipeti ryo pasteur hasi mba naguhaye ibintu bikagenda nabi kuko wowe urimo urashaka ku insista uvuga ngo nagiye kwa Sarungu kuraguza ndaraguza watubwiye ko muri inshuti ndaraguza se ngo bigende bite mfite inzu mfite umugore narabyaye ndi umustari mfite amafaranga ubu ndaraguza ukiraho byarangiye kandi niyo abantu baba batabifite byarangiye byarangiye none se karaba nakumvisaho neza uyu munsi wa none mu minsi ishize twagize gutya tubona Silas Nzabahayo nk'umuhanzi tuzi urimba ngo ibya Yesu ni ku murongo urava ku murongo hari injira mundi w'inyuma niba uri uwa 80 ntiwazi imbere ya 100 bivuze ngo Silas Nzabahayo uyu Silas Nzabahayo ni umuhanzi wari umaze kumenyekana ufite platform rwose yari imaze kujya hanze mu buryo bw'ubuhanzi kandi w'umwadeperi kandi nawe tuzi ko uri umuhanzi
ngo bazumirwa nawe ufite indirimbo yitwa bazumirwa Silas nk'inshuti yawe twabonye rero umuntu wa mbere wakize amakuru ya Silas w'inshuti yawe hanze akantu ko kuvuga ngo nka role model wawe role model Silas buriya yanyigiyeho ibintu byinshi Silas yakwigiyeho byinshi baza uzabaza uwo bita biva muri uyu mwuga biva muri uyu bansanga akantu ndirimba iyo babona dusenga dusengera abantu bari bansanga akantu bansangaga ahantu ndi umustari yego bakambwira bati twebwe tuzatera imbere gute urenga uzabaze Silas azibeshya bihakane yarambwiye ati ngiye nkwigiraho byinshi ahubwo ngira inama kugira ngo nanjye nzatera imbere burana namugira inama nyinshi rero bibazo bye narabibonye byuko yatandukanye n'umugore ariko bwa mbere yari yarabanje kumbeshya ngeze kubimubaza arambwira ngo umugore ngo barabana barabana ngo barabana ngo ahubwo ngo yagiye kwiga ngo abanyamakuru ngo bakoze inkuru ngo barapapira nyuma rero aza kumbwira ati nako umugore tuza kumubona avuga ko batandukanye ahubwo ndibaza se Silas ko yari yarambwiye ko umugore batatandukanye yego bigenze bite ako kantu nyine hari habaye makantu ko kumbeshya yego rero nibi bibazo biri hagati ye n'umugore nge ntago ndamenye uvugisha ukuru wari we kuko nshingira ku byo Silas yari yarambwiye mbere ko nta kibazo bafitanye ndetse amakuru nari namenye ko umugore we yagiye kuyahura naye abajije Silas arambwira ati wapi ati ntago yagiye kuyahura kandi none yabishyize hanze ubu Silas nyuma rero umugore aza kubyivugira ko yari agiye kwiyahura rero hagatangaha sindamenya ngo uri mukuri ninde ariko aho mbaye mbogamiye ndahazi ariko sinshaka kuhavuga aho mbogamiye urahazi aho mbogamiye ndahazi none se karabo uri umuhanzi Silas ni umuhanzi mwese muririmba indirimbo za gospel zihembura imitima y'abantu kuki utamubaza utari ko shuti yanjye kuri umuhanzi nka buhundi ngiye nkaba narindinje no mwitangaza makuru wowe ukaba ukiri umuhanzi ko twa wambwije ukuri nkashyira makuru nkashyira ubwino hanze aho kugira ngo umugore aza kubeshere ibintu bitari byo rero reka nkwereke Silas turavugana cyane reka nkumvisha amabanga ye hano amabanga ye ni ibintu ambwira behind of camera yego ngiye kumena umuceri mbena umuceri kamena umuceri ndebera ahantu wanditsemo ibyo yesu ni ku murongo ahantu wanditsemo ni ku murongo mpereza ayo majwi akurikirana n'uya playing ze nditoranyiriza ni ku murongo ibya yesu ni ku murongo handitseho ni ku murongo kubera yuko iyo witegereje ukareba usanga uribaza Silas nzabahayo uyu munsi wa none kubera iki mwiza nkwereke umugore we anyura hano akavuga bimwe Silas nawe akanyura hano akavuga ibindi yego ariko nkanjye nk'umusesenguzi namaje kumenya ukuri kuri narakumenye ese wumve rero mfite amajwi menshi turagenda twumvaho gake nabyumvise uyu munsi mu bigaragara harimo muri bo harimo gucengana cyane mbo none se kuko n'abanyarwanda baravuga ngo ntazibana zidakomanya amahembe nimba umuntu avuga ati jyewe sindwana ati umugore yaravuze ngo naramukubise ati ko bivuga ninde wigeze abibona ibi bintu simbizi kandi umugore we aravuga ati ngewe hari abantu babibonye na musaza we yaraje arabihamye yego avuga ko yamukubitaga ahubwo ngewe reka mbereke ibi bintu ukuntu tubitware yego uri mu mafuti muri bano bantu naze hakiri kare asaba imbabazi nk'uko na Theo bose babire basabye imbabazi Theo yaravuze ati ngewe narabyaye nubwo Theo wenda watse kandi sinabyaranye n'umwe cyababiri Theo ntabwo wenda we yigeza kubita umugore ibyo byo ntabyo tuzi nabyo umugore yavuze ariko Theo yabaye imfura ariko buriya ndi n'umwe mu bantu bagira inama Theo yo gusaba imbabazi njye namubwiye ni Theo wowe
sabe imbabazi n'ubundi bintu byaramenyekanye banki fite yanjye cyane asaba imbabazi none nimba te yarasabye imbabazi uyu munsi akababasha kwitabira ibitaramo binini cyane kuki Silas we nimba zikafite ikosa atasaba imbabazi ariko simbi bimushinjije nimba atari uri ufite ikosa itoke nagumaho ubwo umugore we nawe yabyumvireho nyine aze asaba imbabazi nimba ari we munyamakosa ariko uwakoze ikosa muri bo naza asaba imbabazi azababarirwa none se karabo uyu mudamu wa Silas babahagaritse giye nivuganiye n'umushumba w'itorero rya ADPR paruwasi ya Nyabagendwa yitwa Mutabazi Etienne Reverand ambwira ko babaciye baranabaciye si ntibanabahagaritse barabaciye kandi ibyo ngo byari biturutse ku kwiyahura k'umugore abari bwo babaca se yego ese ubwo icyo nicyo gisubizo icyo nicyo gisubizo bo bari bahise Jesus sorry oye nta twese ntugasaba imbabazi ibyo ni Imana yabigenye ni ukuvuga ngo asaba abo bantu ni muri ADPR babahagaritse ni muri ADPR barabaciye none se uwo mu pasteur wabahagaritse icyo nicyo gisubizo kiza yarababoneye cyangwa yarabashumye ibyo ari byose Silas yanyuraga hano akavuga ati madamu agatanga intasho za madamu aho yagiye kandi atabara n'umugore yanyura hano nyuma nanone ngo yari yarafashwe asambana cyangwa ngo yaracyuye undi mugore wa kabiri niko mu miburanire yabo baje kuburana mu itorero rya ADPR ariko ikigaragara ni kimwe uyu munsi wa none Helena kuki ataje mbere ko Zaburishya ajya kubasura Brazil bari babanye madamu shushu mugabo wanjye mwiza mugore wanjye mwiza bamerewe neza mu gihe basabiraga inkunga wa mwana ufite ubumuga ukibaza uyu munsi kuki Helena yaje muri social media kuki ataje mu mbere na amafaranga bapfaye kuri Brazil kwa Brazil barapfiki ibyo nabyo twabyibaza nyine kuki wa mugana taje mbere yego ariko nanone umugore we yaravuga ati yarageze ahantu agiye kubastinga kubera ibibazo agiye guturika eh imitsi y'ubwonko igiye guturika yaragiye kurwara stroke stroke ahita hitamo rero kuza kubivuga kuri social media kugira ngo aruhuke rero njye nagiye mbona mukora inkuru cyane cyane ariko mugakora kuri akote ya Silas ndagira ngo muzakure no kuri akote y'umugore mubanze mu mwumve wari wakora ikiganiro ku mugore ngo wumve umugore we yewe none se uno mu mwanya kubona aducitse yanze ko tugira kandi ari byo nashaka kumubaza kuko buri yagiye nibwira yuko umudamu ubyaye abana barindwi uyu munsi akaza agaterana amagambo n'umwana we kuri kamera nigeze kubona hari byo makuru imwe byagiye kwa Silas ngiye kubona mbona umwana ateranya amagambo na nyina muri social media ese birakwiriye kara biya bintu uko bibaho ntabwo biriya bikwiriye hari umwana yitwaye nabi ariko nanone yabaye victime mu buryo budasobanutse yazize ababyeyi rero ababyeyi bibaha isomo mujye mukemura ibibazo byanyu mutarenze kubizana n'abana ariko abana namwe mu gihe ikibazo cy'ababyeyi kimenyekanye mujye mwirinda kugira umubyeyi mubogamiraho ngo undi mu mwihorere kuko bose baba barababyaye yego wajya wabona mama wari mu ikosa ukajya kumucira urubanza nibishoboka kwajya no kumuvuga neza ukamubungabunga ukavuga uti mama wende ibibazo arimo shobora kuba nyine arimo aritwara nabi ariko ntabwo namushyira ku karubanda rero abana mujye mugira ikinyabupfura yego njye nta ruhande mbogamiye hokoro none se Silas ni umuhanzi mugenzi waba warafashe umwanya ukavuga ati Silas nshaka kuza kugusura nk'inshuti yanjye tuganire byakubayeho turimo turabibona muri social media Silas yego turabipanga nkamubwira nti ndashaka kuzaza gusura ati yego ati nzakubwira ati nimbona umwanya kugeza n'ubu yarambwiye ahora ambwira ati nimbona umwanya kugira ngo abantu mubyemere rero wete mwumve muhamagare live kuko abantu bashobora kwibaza batari ko karabo ko ari umuhanzi Silas akaba ari umuhanzi akaba mukoraho ibiganiro kuki adahaguruka ngo ajye kumusura nanjye nibyo nahoze mubwira njye mutereta ibiganiro buri munsi akambwira ati tuzareba tuzareba ejo n'ejo wundi nkajya kubona nkabona abanyamakuru bagiye gukora ibiganiro kandi yabibahaye yee njye narimubwiye ndavuga Silas ko ubizi yuko uri umuntu twavuganye kuva kera ubu akaba toramo ikiganiro na kimwe byibura ngo tugire ibintu twumva kuko njye nanakubaza ibibazo nkabisanisha n'umwuga nkora nkareba imbogamizi zishobora kuba zirimo kuko dukora umwuga umwe wo kuririmba ngo ye ngo wamugani ngo nibyo uretse nde muhamagara urebe kandi igihe atangita abo ko nambwiye ko ninza kubona ngiye mu kiganiro ndi bumuhamagaze tumuhamagare ni Silas ndimo ndahamagara ni ku murongo
Nge yo mukene simubona. Ariko uya nkene yarambona. Umva ikibazo gihari? Sasa rero. Nge wibihari cyo binyereka. Itabinyereka yuko ari motena. Hari motena. Kuki nge muhamagara ntanyitabe? Akaba ari unyihamagara mu gihe wenda cyeka ko ntari mu kiganiro. Hari motena. Hari makana. Ha. Reka nongerere rimwe. Nongerere rimwe. Ibyanga ndahita mwihorera. None wabigira ute? Nakundi. Byanga bikunda nuko abazi neza ko ndi mu kiganiro kandi ngewe arabizi ko ngiye ntarya iminwa yego nge ndakubaza ibibazo kabisa reka tumwihorere tumwihorere reka tumwihorere ariko eh Pastor Claude nge nabonye urimo urakora ubusesenguzi kuri ibi bintu byaba abantu ubyitondemo cyane hari ikintu ngo nagira ngo nkubaze mbere y'intuze urabona hari motena hagati ya Silas n'umugore we ubona ko harimo karuba cyane reka noneho tubivuge gutya yego nge nabonye cyane hari motena ku mugabo nabonye hari motena cyane kuri Silas kuki twebwe tumushaka mu gihe tumushaka ntaboneke yego ariko we agafatirana muri cyagiye wenda cyetse yuko tutari mu biganiro kuko arabizi neza ko tumuhamagaye turi mu kiga aduhamagaye turi mu kiganiro nuko tuba dufite iyindi topic tuganiraho kandi ushobora kwitaba umuntu atari muri iyo topic murimo kuganira atabizi neza zibyo sasa rero nimba Silas ko kavuga kari mukuri niyitabe akorane n'itangazamakuru irya ryo ryose areka cyane ko ari umustari cyane ko ari umustari agaba kwiye kugira umupaka tubibwire nabandi bantu kandi bahengamira ku binyamakuru runaka agakoreshwa n'umuntu umwe cyangwa babiri akaba aribo birwa bamuzengurukaho ba abantu niba kukatira tuti yange niba kwihinduka abanyamakuru bazakureka kuko uzagenda ubagana nabo mu gihe bari uzagenda ubagana bakwihoreye kuko mu gihe wari ubake bari bagukeneye ntibakubonye nawe nubagane rero ntibazagukundira mujye mumenya ukuntu mukorana n'itangazamakuru ya hanyuma hari jonde wagize gucyura mu magati hari umuntu umbwiye ko bamugore wa kabiri wa Silas ashobora kuba byariye kibagabaga nkurikiranye n'amakuru ndayabura hari cyo warafatishije kandi n'umugore we mukuru abivuze avuze ko yabimbwiye kuri Mondestone TV yego yambwiye ko umugore wa Silas bari kumwe uyu munsi uwo Silas hakana ko bari kumwe yego yambwiye ko yaramuza atwite ariko ejo bundi yahamagawe n'umuntu wo kubitaro byo muri Kigali ntashatse kuvuga yego avuga ko umugore we yabyaye uwo mugore Silas hakana ko yabyaye kandi yabyaye umwana wa Silas yahamagawe n'umuganga wo kubitaro yego kugira ngo byumve neza umuganga ya harimo akantu ibi bintu rero bya Silas nzabahayo n'umugore we Helena reka tubasabire umugisha tubasengere ko ndabona harimo bitoroshye kuko iyo witegereje ukareba usanga harimo tena kandi ibi bintu ntabwo ari ibintu byahangaha gutyo gusa icyo nibaza bagira inshuti z'umuryango ko ngiye mbaje Silas ubungu muhamagaye nabaza ngo Sila ugira inshuti y'umuryango ese wowe muhamagare wumve umbwiye ko Karabo yari yakubwiye ko guhamagara mu kiganiro kutamwitabye ntagabizi ko turi kumwe bantu mukurikiye izi televiziyo buretse turi beka titaba Pastor Claude namwita bose turamenya ko harimo ikibazo kuko nge arabizi yuko ndi biri hanze nge ndavuga najya nujya kumuhamagara umbwire nceceka atagira ngo turi kumwe ibya Yesu tuvuga ukuri ibya Yesu muhamagare turebe ibya Yesu urebe rwose uwo ni Pastor Claude turebe kamwita aramuzi namwihorera turamenya ko wenda ari mu rusengero cyangwa se ari ahandi hantu ntabwo ayifashe ntabwo ayifashe reka tumwihorere ariko tuvuge tuti uko biri kose reka tubasabire umugisha tubabwire ngo Imana iborohereze kandi igire uko yabigenza ikindi kintu ngira ngo nsabe aba bantu
hanyuma karabo k'Imana je nakubwiraga abana bareke kuba victime y'ibi bintu y'ibibazo bafite hari umwana bafite ufite ubumuga uwo mwana nyina ntago bari kumwe ari kumwe na se kandi se murabizi yuko bari marirukanka agenda hirya n'ino ahubwo tubwire ama NGO akorera ubuvugizi afite ubumuga bajye hariya muri ruri ya rugo bari bukuntu bavuganira uriya mwana kuko uriya mwana ntabasha kwijyana kuri toilette ntabasha koga kandi hariya ngo uriya mwana n'umwana w'umukobwa kandi atunganywa umuntu umutunganya umwitaho ni wa muhungu mwabonye kandi wa muhungu murabizi ko nawe n'umwana w'umusorejo ashobora kugira gutya mukanya gataka abagiye hariya ubundi akabagiye hariya so rero uriya mwana kabisa ufite ubumuga bagerageze iyi miryango y'abafite ubumuga imwiteho bamukoreye ubuvugizi ikindi reka ariko reka ngerageze gukura abantu mu rujijo njyewe ubwanjye sirasi twaraganiriye yego sirasi arambwira ati naramubajije wende icyo kibazo ntabwo ugeze ukimbaza namubajije nti wowe n'umugore wawe ikintu nyamukuru cyatumye mutandukana ni ikihe arambwira ati karabo biri hano kuri telefone nabihakana nzabizana yarambwiye ati karabo reka nkubwize ukuri umugore wanjye ikintu mushinza nuko afite abana batatu batari abanjye urumva ikibazo yego buriya biriya bintu by'ubusambanyi bindi birimo biragenda biza wapi ikibazo nyamukuru ni cy'abana ariko none tukibaza kugira ngo abantu banamenye uruhande mperereyemo kuki nimba zikabana atarabe yego atagiye gupimisha ADN kugira ngo amenye ko abana atarabe yari kugenda agapimisha ADN nimba kuko yarakekaga ko abana atarabe yari kuba yarapimishije ibyo bintu yarabikoze buriya rero nanone ikindi karabo ngo yararebye buretse gatoya ngo yararebye ngabona ibitsinsino ngo arabafite ibitsinsino bidasa n'ibye umugore we atubwiye yuko ngo hari n'uwo yarebye ku gitsina ngabona igitsina kidasa nimba ngo kidasa n'ibye umbaze mana ibyo ni ibintu mana abazi bubashe uratokeje se igitsina si iki surugingo imana yaremye icyo ni ubutamenya ubwo ni ubujiji bwaba ari ubujiji kandi ntabwo ari byiza umugore ubyariye mu rugo rwawe mwarasezeranye umwana wari uwawe urumva umwana wari uwawe rero reka tubwire Silas niba ari ibyo ngibyo aramuka ashingira ku bintu nk'ibyo ntabwo byaba ari byo umugore niwe umenya aho yabyaye umwana nta mugabo uvuga ngo narabyaye rwose yego aka kanya watangiye itangazamakuru ngewe ko ndimo ndakumva uri kuri akote y'umwe muri bo urumva ari nk'uwezi uri kuri akote ya Silas gute se nge kandi nge nta hantu mbogamiye oya urimo uravuga ugira gutya ngo nimba ari ibyo ngo ibyo wavuze ubwo bivuga ko muganira ibintu byinshi vugisha ukuri nkubwira ijambo rimwe eh no munsi menya ko Silas kumugura Silas ari yaje bwitangazamakuru nibwo nahamagaye Silas nzabahayo arambwira nkuko yakubwiye ngo yarambwiye ngo umugore we barabana ngo nta kibazo afitanye n'umugore ngo babivuga barabeshya urumva uko yambwiye kuva icyo gihe sinongera guhamagara Silas jyewe nkubwije ukuri yarambwiye ngo nta kibazo afitanye n'umugore we ngo babivuga barabeshya ndamwira nti none se ko bivugwa ko umudamu washobora kuba bakugahembe nawe ukabazaririma iyo ngiyo zanye bagendwa none urabivuga hiki ati reka barabeshya ati buriya babivuga baba bafite aho icyo babikuzaho atari ko nta kuri babifitiye rero nza gutangara mbonye umugore wa Silas ari ku rugendo online ari kurikiranuka ari no ku mpanuro nza no kumubona n'ahandi ku bitangazamakuru bitandukanye ndavuga nti Silas rero burya nawe agakiza ke karagoye so urumva rero jyewe ntaho mbogamiye nahamwe icyo nifuza jye kuruta ibindi byose ni uko Silas n'umugore basubirana bakongera bagasanga bariya abana abana ntibabe victime kubera yuko biragatsindwa biragatsindwa kuba bata ugasanga Silas ataye umwana umugore ibintu nk'ibyo bafite umwana ufite ubumuga ndifuza rero icyo twifuza twese ni uko Silas yasubirana n'umugore we urabyo urumva wowe ubyo ubasubirane cyangwa barorere na ushaka umva reka nkubwire pasta yego ibyo bivuga ngo basubirane Silas akubwiye ati nawe ushaka gusubirana nawe umugore ati sinshaka gusubirana aho kugira ngo bazicane batandukanye umwe najye ku giti nagende najye kuba ku giti cye ajye kubaho ukwe n'undi ajye kubaho ukwe ariko buzuza inshingano za bariya abana bavana uburofa mu bantu
Okay. Urumva? Yereka nkubwiza ukuri. Nimba umuntu yateye inda ngo ugomba gutera inda ukanarera abo bana. Ntabwo igihugu aricyo cyagufashije kugira ngo utere inda. Mwe muratera inda mwarangiza umwe akajya hariya n'undi ahire. Umugabo yarasambaye undi ati umugore ni usambana. Ntabwo abantu ari bo bishingiye ibibazo byanyu. Murera abana banyu kandi mubiteho neza. Ibyo bindi bibazo byanyu mufitanye mubijyane muri leta. Ariko karabo no gufashwa si cyaha. Karabo reka nkubaze ikibazo. Uhita unasoza. Wavuze yuko Silas wamuhamagara akakubwira ikibazo cy'abana batatu bari mu rugo. Yaba yarakubwiye n'abagabo bababyaye. Ntabwo yambwiye. Ntabwo yambwiye. Ariko nano ese ubwo umuntu uvuga ngo ngabana ngo haruwe yabonye igitsina ngabona ngo kidasari nimba ari ike nimba ari simbizi. Ibyo bintu ibyo byakwitwa ubugoryi bwa Silas ibyo ntabwo namenye nge ntabwo naba nka Rwema ngo nite umuntu ikigoryi. Rwema niwe nabonye uba kuri iyi mihanda udafite discipline. So niyo vyo jamba zakurasa anda sasa afite imbundo uriya azakurashisha uruhi mukoresheje anda azibeshye twumvise usaba oma icyo nkubwira uburenganzira bw'abafite ubumuga vuga ati uyu mwana w'umukobwa ntabwo Silas yabasha kumurera cyangwa se kugira ibyo amufasha nk'umugabo ikindi ntabwo uriya musore nawe yagira icyo agira gute icyo abasha kuba yamufasha nubwo byigaragara yuko amufashije waba warabashije kumenya ko uri yari cyo gishoro cya Silas mbo ibyo gishoro cya Silas nabyo ntago ndabivuga ntago ndabyemeza ariko tugiye kubikurikirana kuko ngiyewe kugira ngo abantu banabyumve mba mu miryango iharanira uburenganzira bw'abafite ubumuga noneho ngiyewe ngomba kujyayo nta n'uburenganzira Silas musaba nta n'ubwo nsaba umugore we nge ngomba kujyayo nk'umuntu ukorera ubuvugizi abantu bafite ubumuga ninjirayo nkareba ese uwo mwana bayo gute ese inkunga bohereza uwo mwana zimugeraho ikoreshwa gute ibyo ngende ndi mu conflict muri uwezo youth empowerment uwezo nkaba numwe mu bantu bashinze umuryango w'abafite ubumuga bw'uruhu mu Rwanda ndi muri board y'abantu batangije uwo muryango 2013 jewe rero ngomba aho hantu kujyayo kuko uriya mwana ufite ubumuga ndamushinzwe ureba kuko namenye amakuru ko barimo kumufata nabi ngo barimo baranamuriraho amafaranga barimo guta inkunga zirimo ziraza ngo zifashe uriya mwana ngo bazijyana mu gusambana we baraguha inkunga ngo ujye guha umwana ukajyana mu ndaya wa oya karabaratukanye mu kiganiro reka nkubwire nimba inkunga zije gufasha kariya kana gafite ubumuga wowe ukazijyana mu burayi nk'uko turimo turabyumva ufite ubumuntu bukeya wibuke ko hari na miliyoni 12 zivugwa yuko zaciye kuri Crezil wa Zaburi nshya zamara kumucaho ntazirometa ngo zishyikirize umuryango bishoboka kuba haravuye n'amakimbirane Crezil yari miliyoni 12 z'uriya mwana ufite ubumuga ariko ibyo bintu koko reka mbabwire rero iki kiganiro aka kantu mukagira introduction muntu woherereje amafaranga uriya mwana wo kwa Silas ufite ubumuga ukayanyuza ku kinyamakuru ngo cyakiharye cya Zaburi nshya mpamagara kuri 0 7 8 5 5 7 8 4 umpereze ibihamya bigaragaza izo miliyoni 12 nimba wowe warayatanze izo miliyoni 12 cyangwa se umuntu waba yaratanze umpamagare kuri iriya nimero umpereze ibihamya njyewe mvuga ibintu bifite fakti turakurikirana ayo mafaranga turayagarura nabi cyane nabi umva ku nabi cyangwa ku neza so mu yandi magambo urahamagarira umuryango urengera abafite ubumuga cyangwa se urwego rw'igihugu rushinzwe abafite ubumuga NCPD kuvugira abafite ubumuga NCPD bajye kwa Silas bite kuri uriya mwana kuko yabaye victime arimo aratereranwa kandi turabizi ko NCPD ikora neza 5 kuri 5 kuko ikorana na leta kandi leta yacu iri ku murongo bagende rero bakurikirana ikibazo cy'uriya mwana reka dusabe umuyobozi umunyamanga shingwa bikorwa mfite yanjye cyane ndanamuhereza ikiganiro NCPD ndayisaba tugusabe kugira ngo no kimwe iki kiganiro azakibona turabizi neza ko ibyo byose leta yacu ireberera abaturarwanda bayo kandi nta muntu n'umwe barangara hanyuma karabo amagambo 3 dusoza iki kibazo cy'aba bantu
twese twari twacecetse ariko nagiye mbona babitwara mu bintu babifata nyine nk'ibintu byoroshye bira ni ibintu bikomeye yego twarabinginze twabatwaye neza muri bose twe ntago turya ruswa ibibazo bigomba gukemuka kunabi cyangwa kuneza ubwabo nibatabasha kwiyunga abana biba victim n'imiryango irengera abana irebe kiriya kibazo kiri hari bare mu buri mukuri barabarengere ikiganiro kirashoje dusoze twashoje byarangiye